Patrick wavukiye ukurira muri Congo kandi wanyeri mu Rwanda uza kugaruka mu Rwanda uyu munsi uri mu Rwanda ndagira ngo udusangize muri make ku buzima bwawe uko wisanze muri Congo uko wisanze mu mashyamba ya Congo uko wafashe gahunda yo kugaruka mu Rwanda nuko wageze mu Rwanda mu ncamake. Murakoze banyakubaha rubyiruko twateraniye aha nitwa Nkurunziza Patrick navukiye muri Congo 97 mvuka nyuma ya jenoside yakorewe abatutsi. Murabyumva mwese impamvu nisanze muri Congo nukubera ko ababyeyi banjye bahunze muri jenoside yakorewe abatutsi. Uburyo nisanze mu shyamba cyangwa se mu nterahamwe cyangwa muri FDLR n'ubu ngubu nari ndi umwana nk'abandi ndi ku ishuri niga ndi mwaka ne secondaire, hanyuma umva nari ndi mu muryango ariko nari mfite papa na mama. Papa atumvikana n'inyeshyamba za FDLR. Papa yarijera ahantu mu maplantation eno bakajya bamubwira ko bajoininga akavuga ati wapi ntabwo ndi mu iyo position yo kubana namwe mwibi bintu. Bityo bashatse kumunkuraho kugira mbi impamvu yo kugira ute yo kubajoininga. Baramfashe ngewe na mugenzi wanjye witwaga John badupfuka amaso twara ahantu muri Rucuru twisanga twapfukwa amaso twisanze mu mashyamba ya Walikale. Mva twari tuvuye muri territoire imwe twageze mu yindi, bityo twisanze mu nyeshyamba cyangwa muri FDLR. Nyingo ya kabiri navuga ni imihangayiko gutotezwa, kwigishwa cyangwa se gutozwa cyangwa se kwinjizwamo imigambi mibi ishingiye mu gupfobya jenoside yakorewe abatutsi. Twakubitwaga buri munsi dukora ravitaillement zo kwiba, kwikorera imizigo, dukora amasasu n'ibindi. Ndi umwana muto w'imyaka 14 hari 2019 na 2009 mfite imyaka 14 ariko ntabwo barebaga ku myaka nari mfite, banyikorezaga imizigo wowe ufite ibiro 60 utabasha kugira ute kwikorera. Ariko nta yindi mpamvu nari mfite yo kuvuga ngo ya nagombwa kurya igiti kugeza igihe ngikoreye nkabigezaho barantegeka kugera. Nyuma yaho bashatse kuntoza kugira ute kuba umusirikare. Sasa baraduteguza ati mugombwa gukora seyi cyangwa se training mugiye kujya mu gisirikare. Rubyiruko aho nibwo nari ngeze igihe cyo guhangayika bya nyabyo, mwumve ngo cyakurikiye iki. Twagiye muri training y'amezi 3 ntabwo imbunda mfite imyaka 14 batitaye ngo imbunda nzayitwara gute. Nafashe imbunda kugeza igihe nayishoboye nitwa umusirikare mu bandi. Bityo mw'icyo gihe nicyo gihe twatozwaga kuvuga ngo mukore cyane mukamirike, turenda kuzajya gutera u Rwanda, turenda gushaka kuntu umututsi twamurangiza ku isi agasibangana bya burundu. Tukabyumva gutyo, hanyuma ariko nako tuhangayika twirwa mu nduru z'amasasu twiba abaturage dushira amabariyeri hirya no hino. Umuturage yatambukana akazigo kiyo cy'imyumbati zana, agatoki zana, buri kimwe cyose yaba afite udufaranga tubakubita tubica tubahohotera ku rwego rwo hejuru. Kandi wowe wa mwana wowe utabikora wowe kadogo nawe ukagira ute ugakubitwa ugahohoterwa ku rwego rwo hejuru. Byayibabaje cyane. Hari urundi rubyiruko rungana natwe cyangwa se uri hasi yacu rubabayeho gutyo. Nyuma yaho
nkimara kumara amezi 6 natangiye gutekereza inzira y'iki noneho yo kuzava nk'ayo mashyamba nkigobotora biriya bigabo biri hariya hakurya. Nakoze iki? Njye na mugenzi wanjye twatangiye kwiga inzira zo kugira tuhave. Hanyuma naje guhura n'umusirikare nari nsanzwe nzi azi ababyeyi banje, arambona aratungurwa aravuga ati wageze mw'iri shyamba gute? Ndamusobanurira, abyumvise aravuga ati okay, reka menyesha ababyeyi bawe wasanga n'ubu bazi ko wapfuye. Arabamenyesha, anshakira uburyo nkonekitana nabo, ndabavugisha mbabwira uko byangendekeye, barihanagura. Nza kumutinyuka ndamubwira ati afande, ndashaka kuva aha ngaha nkataha. Ikintu yambwiye ati ariko wa mwana we, urumva wasaze, umva ubwenge bwinshi bwakugize umupfu burundu, ubu wapfuye ukibivuga. Ntamusubije ati se ko n'ubundi napfuye kera, induru z'aya masasu nirirwamo, guhohoterwa bya hato na hato nirirwamo, guhotera abandi bantu, urumva Imana izamugisha gute? Narapfuye n'ubundi ni hahandi. Yabitekerejeho azunguza umutwe arambwira ati tegereza nzagusubiza, ba witonze. Ategereje, ari nako ngewe na wa musore dukomeza kwiga kunzira uburyo bwose twaza hava kubera kurambirwa iki iryo totezwa. Kandi nicyo gisirikare narakirebaga imbaraga kidushyiramo ngo tuzafata u Rwanda, nkabona nta cyizere cyo kurufata koko. Nta mbaraga nababonagamo na hato. Igihe cyaje kugera, ngeze kuri etape y'uburyo nabacitse none, cyaje kugera wamu afande arambwira ati mwitegure. Nari maze hari mu kwa 12 2010, urumva nagezeyo mu kwa 12 2009, umwaka warushize mu kwa 12 2010 nibwo yambwiye ati witegure, mwitegure ya gahunda noneho nayemeye. Yaje kunsaba afande wari unyoboye, arambwira ati aba bana bame dukoranira vitayoma. Utarabyumva ravitayoma no buryo bwo kujya ushaka ibyo kurya, gupiya iki ibintu nk'ibyo. Twaragiye, baramwemereye, abwira escort ziwe ebyiri, ababwira ati muce zino nzira, nanjye ngiye gucana na bakadogo banje hangaha, turahura mu gace runaka kugira ngo tureko turabona icyo tujyana kuri defense. Twaragiye iminota 30 tuganira, tubwira ati inzira mwateguye ni izingizi, ariko hari izo mugombwa kwirinda gukosora. Tugiye gusiga imbunda, tubwira ati no, murahura byange bikundene, ibizazane biratuma mukenera iki imbunda. Atubwira ati mufite amasasu make, reka mbongere magazine imwe kugira mugende mwikwije nta kibazo. Umva icyo gihe twokeje amateke, imyumbati, twiteguye ati tuzabirya mu nzira kugeza igihe tuzagera hehe kuri Monisco. Hakurikiyeho inzira yo gutegura ngo ni turagera gute kuri Monisco, mbese ni imbogamizi sasa zo kugera kuri Monisco. Twatangiye urugamba rwo kugenda iya mashyamba yose, turagenda umunsi wose, ari mu gitondo, tangira mu gitondo tugeza ikigoroba tukigenda, ijoro ryose turakomeza kugeza saa sita z'ijoro. Twagombwa kuruhuka byahise ni ugufata iminota 20 umwe akaryama, undi acungiye undi, yashira n'undi gutyo. Saa 7 z'ijoro twasubukuye urugendo. Uwo ni umunsi wa mbere. Twagombwa gufata byibuze iminsi 2 cyangwa iminsi 2 n'igice kugira tugere kuri Monisco. Umunsi wa mbere saa 7 n'igice z'ijoro turahaguruka dukomeza urugendo. Urwo rugendo hadaciye amasaha makeya, saa 9 twahuye na patrouille. Nta kindi cyabayeho kwari ukurasana, uko bagombwa gufata iyo navuga amateka ukicwa, gakatwa navuga igitsina cyawe paka wishwe urubozo.
nta kindi cyabaye, twarasanye twigira inama yo kurasana dusubira inyuma, ariko noneho tugeze imbere turavuga ati rero dusubira inyuma cyane turarushaho kwinjira muri Adoyi, reka twurire imisozi. Twiruka tugana imisozi turaswaho, ariko natwe turasa gake gake, tugira amahirwe tugera mu rutare, twihisha mu rutare, baratubura. Kutubura tugeze nka saa 9 n'igice gutyo, mu kwihisha baratubura, tugira ute tutuzaho saa 11 twataka umunsi wa kabiri, dukomeza urugendo amanywa yose tugiramo amahoro. Nijoro saa 6 turongera turaruhuka ku munsi wa kabiri. Turuhutseho ya minota n'ubundi ntabwo twagomba kuyirenza. Saa 9 n'igice twasubukuye urugendo, saa 7 n'igice twasubukuye urugendo, saa 9 n'igice turongera tugwa muri ambush. Iyo ambush yo ukuntu yari ikomeye, twabonaga umujyi wa Walikale hakurya, ari naho MONUSCO iri, tubona amatara ya MONUSCO ari kumurika. Twatangiye kwitegura ati tugiye kugera hehe aho dushaka kugera, kandi umva nta communication twabaga dufite ngo twahamagaye MONUSCO ngo hari abasirikari baje. Wapi, twakoze iki? Twarasanye n'ubundi turavuga ati kufa nipone, ngombwa kugera kuri MONUSCO. Niho twaravuze ati ntabwo tusubira inyuma, oya tugiye gushaka inzira ibacamo. N'ubundi twapfuye ni hahandi badufata turapfa, ariko uburyo baturasagamo basaga nk'abafite konsinye yuko dufatwa amateka, ntakugira ute nta kutwica bataradufata, ko bumvaga byange bikunda ko tugiye gutanga amakuru cyangwa se tubatwariye imbunda, anda imbunda hariya nakabura. Bari bafite impamvu yo kuduhiga byanyabyo ngo dufatwe. Twarashe tubasatira, turi babiri, bari basaga 7 cyangwa 8, ariko nta kindi twagomba gukora. Twagomba kugira imitima ikomeye, tugasatura paka tubaciyemo, paka tugeze MONUSCO. MONUSCO twayibonaga imbere yacu habura nk'iminota 45 cyangwa isaha gutyo. Twararashe tarako turi bakeya, kajya tugerageza ukavaringana dushaka inzira, birangira tugize amahirwe y'Imana tubajya imbere. Kubajya imbere bya bisobanuye iki? Tugiye kwiruka kugeza tugeze aho tujya. Umwana w'imyaka 14, rubyiruko mu byumve byo bintu bikomeye. Nimba utaragira amahirwe yo kwambara kuri bote ikuruta, nambaye bote n'uwo mugenzi wanjye yambaye bote, twese turi mugero rumwe zisongoye ku birenge, bavuga ati kabisa akaguru kanjye katakaye. Ariko wagombwa kugira umutima ukomeye ukazirukankamo mpaka ugeze ku ntego ufite. Twarirutse turiruka turasa twiruka, tugira amahirwe nta warashwe muri twe, usibye kuba igiti cyakwica gukinzi no nkovu mfite nizaho, ariko ukavuga ati ndagerayo. Twagize amahirwe tugera kuri MONUSCO. MONUSCO yo yumvise amasasu hariya, iba yiteguye ko byange bikunde hari abasirikare bashobora kugira ute kwiremeta, bashaka kugira ute kibohora ari amashamba cyangwa se barabagizi ba nabi. Nta kindi cyabaye, twasanze biteguye, badukavaringa, tumanika amaboko, tumanika imbunda, dushira byose hasi dufite. MONUSCO itwinjiza hehe? Muri MONUSCO. Cyari gisigaye ni inzira yo kugera sasa ahantu numva nshaka kugera, mu gutekereza ngo ndabaho gute. Mu rugo sinagombwa kujyayo first, kubera iki? Ndahigwa bansangeye. MONUSCO icyo bakoze, bahise baduhamagara helicopter, itiza iradufata, iravuga ati bano bana bashobora gukurikirwa, iti tuzana Igoma. Kugera Igoma bahita batudepoza Bukavu. Ngeze Bukavu nasanze inkuru mbi itari nziza,
ku basirikari nabo bari badezatinze, nta yindi ni ukumbwira ngo ukimara gutoroka umuryango wawe wasanzweho uri barawica. Habaye inkuru iteye ubwoba, kuyakira birangora, ariko nta kintu nagomba kugira ute, ndi ku isi, ni ibintu n'ubundi nakwisangamo igihe cyose. Narabajije ati ese ni bose? Mva n'umuryango wanjye wundi, nari mfite mama, papa, sister n'agapeti frere. Barambwira ati ntabwo tubishwa neza yabyo, ariko icyo nzi nuko famiye yawe yishwe. Ngize ihurizo ryo kuvuga ngo ese noneho ndajya he? Ko mu mashyamba batubwiraga ngo utashye uricwa mu Rwanda, ino yuri umuhutu yuri intera hamwe uricwa. Nkagira irindi ihurizo ryo kuvuga ngo yo ndi hano muri Kongo, ko numva n'ubundi bano abagizi ba nabi F cyangwa FDLR zashize no mu bakongomano bwabo ko ndi umuhutu, ko wajya kumva igikongomano ngo we muhutu Kinyarwanda toko bumayo. Ubwo nabyo nabitekeza mva mfite ubwoba, ngo ati noneho sasa ni iki niwe mwanzo ndafata, ndajya he? Numvaga ko batubwiraga ko mu Rwanda ari iwacu ariho dukomoka. Sinitaye ku biganiro numvaga byabo, nitaye kuri disikuru njye numvaga ku maradiyo rimwe na rimwe, ikiganiro kumva kirakiriho ngo ngewe runaka naratashye ndi mu Rwanda ndamahoro. Ibyo ngibyo byangumye mu mutwe binyinamo, numva na bya bindi nkabyumva bya bindi byabo, ariko nahise mfata umwanzuro uvuga ati ndaguma muri Kongo ndapfa. Abakongomani n'ubundi ntiturabana neza, naziranye shyamba ziraza kumiga, reka nitahire mu Rwanda. Nuko naje gufata umwanzuro wo kuza mu Rwanda, navuga ati nzabona famiye, ninabona famiye nzakura mba umugabo. Nahise nzanwa mu Rwanda, ngeze i Rusizi ku mupaka, mbona abaturage mu Rwanda barishimye basa neza, abayobozi mbona banyakiranye yombi. Urukundo rwinshi, mwumva bari kuvuga ikirimi cy'Ikinyarwanda. Narimenye muri Kongo ko agace kose ngezemo kaba karimo indimi magana, ukajya kumva umuntu ari kuvuga Igihunde, Kindandi, Kinyanga, Kinyema, iringara rivanze n'Icyongereza, iringara ritumvikana n'undi muntu. Mwumva mu Rwanda ko nukumva ururimi rumwe bimeze bite? Kutwinjiza mu biro byo ku mupaka, imbere numva ko ndasanga mu bagabo bari kwivugira Icyongereza. Oya, kikumva numva umuyobozi arambajije mu Kinyarwanda, nabari hirya bakabaza mu Kinyarwanda. Avuga ati nyamara nshobora kuba nageze ahantu hanyaho, ariko mfite kakaho kuvuga ati sha n'ubundi ni handi baranyica tu. Urubyiruko byari umwanzuro ukomeye, ariko nagombwa gufata risike nyine. Nta kintu wagaho utakoze risike. Kuki wafashe risike? Wari uzi ko bavuga ko nuhagera upfa, iyo risike yaturutse kuki waje wiyemeje ko ugiye gupfa? Ikintu nafata iyo risike ni kimwe, numvaga izo nkuru ku maradiyo ati barataha, numva bataha gute, barapfa gute ngo barabarekodinga. Ndavuga ati oya, nanjye reka njye gupfa nk'abandi, niba ndekodinga nta kundi. Ariko mu by'ukuri naho nari mfite kuba ho nari nzi ko hari urupfu none rutaransaba no kubanza abandi kodinga, hari urupfu rubanza direct. I Rusizi kuhagera rero, ngiye kubona mbona ibyo bitangaza by'abantu bahuje ibintu byose, avuga atapu. Bahita bambwira ati urajya he? Mu kigo kiri Rusizi, Rushishi,
ngezeyo ese mu kigo mbonamo abandi baturage bavuye muri Kongo, abasivile bavanze n'abasirikari, mbona barishimye, mbona bambaye imyenda mishya. Kwagira barambwira ati urambara imyenda mishya, kuramo iyo myenda ntabwo tuyishaka. Ndavuga ati se umuntu uranyica se atangiye kuma imyenda gutya, amavuta isabune kugira nse neza. Natangiye gutungurwa, urumva bahita bambwira ati wowe uri umusirikari urajya he? Imutobo mu Ruhengeri. Banshyize mu modoka nta pingu, kandi ubu ninjiye mu Rwanda nta pingu. Ngeze Mutobo banyakiriye hehe? Hafi ya gate ku basekirite bafite ibyishimo, abayobozi bona ati murakaza neza mu gihugu cyane. Nagize ikiniga avuga ati nyamara ntago ndapfa, ntago nzapfa. Ngiye kubona mbona b'abasirikari bamwe narinzi muri Kongo, bafite mama babo, abadamu babo, mbona bose bari mu kigo cya Mutobo basa neza. Abana twageze mu masaha abana bari kubajyana ku ishuri bafite abarimu. Ndavuga ati no, nshobora kubona hisemo neza. Ikintu bakoze cya mbere, nari mfite umusatsi, barambwira ati mubogoshe. Mwumva rubyiruko, banyogoshesheje imashini y'umuriro. Nari imenyereye imakasi n'urwembe. Naratunguwe cyane, avuga ati it's okay, reka ntegereze ibiraza. Ako kanya nimara kogoshwa bahise bankubita keci. Ipantaro nziza, umupira mwiza, n'ikoti ry'imbeho kuko hari haba imbeho. Abati umuntu anyica rukungira impuhwe z'imbeho, ndapfa gute? Ntago ndapfa. Aho nari ntangiye ubuzima none bwo kwiyakira ko ntari buze gupfa. Bidatinze nahageze hari faze igiye gutaha, cyiciro gisoje amasomo, baratubwira ati haraza abashyitsi bakuru mu gihugu kucyura cyangwa se gufasha gusezerera abangaba barahanga. Kubitiro agiye kubona mbona meya w'akarere ka Musanze araje. Mbona meya afite shoferi we umwe, mbona nta mutekano afite, kandi njyewe nari menyereye ngo maire de la ville muri Kongo ni wa muntu uzana amakorteje, wa muntu uzana abasirikare n'abapolisi. Avuga ati se ibi ni ibiki? Ni gute aya mahoro ari mu iki gihugu? Kandi baratubwiraga kiriya gihugu ni icy'abagoma, abatutsi ni inzoka bazabica. Murabyumva? Ngiye kubona mbona gavana aje n'umushoferi we. Ndavuga ati no, ntabwo bishoboka. Guverineri wa hariya ni nka perezida ku rundi rwego, ari nka perezida wa kabiri muri Kongo. Ngiye kubona mbona aba generals bakomeye baje, general akaba afite abasirikari babiri gusa. Nkavuga ati general, bitamvuga ati naje mu gihugu cy'amahoro. Guys, noneho hari hakurikiye ubuzima bwo kwiryohera. Muzi ikintu cyakurikiye? Umuyobozi w'ikigo cya Mutobo yarambwiye, twamwitaga directeur, yarambwiye ngo wowe uri kadogo, ugomba kujya kwiberaho nk'akadogo, kabaho neza, karya neza. Aba bantu ni bakuru bawe, ni bakuru banyu, nimwabaho nkabo. Mwege mu hari ibindi mugikeneye, murajya imusanze Nyarubanda. Ntibyatinze banshize mu modoka no mujene wanjye twari twazanye, tugera imusanze mu kigo. Sanze twagiye kubona tubona abajene bagenzi bacu bangana natwe, nibo baje kutwakira kuri gate ngo ngo batuzaniye abandi bana. Ngiye kubona mbona abapeti bafite udukwafe twiza,
baragiye barabyibuha gutya ameze, basa neza. Ndavuga ati no, nshobora kuba nje kwa mama nubwo namutakaje. Murumva ntiyagera koko ntibyatinze kubona ko nje kwa mama, nasanze bagiye kurya. Nasanze bamenye ko turaza dusanga isahani yacu y'ibiryo n'inyama hari abaduteguriye, twikubitira ku giporezo, ubundi turavuga ati Imana ishimwe. Nyuma y'igikorwa cyo gufungura bamaye indi myenda misha myiza, inkweto zo gukarabiramo, keci nziza buryo wajya gusenga rwose nta kibazo, jezi yo gukinana umupira. Muganga kubaza ufite uburwayi, ufite igikomere, bakwitaho nkuko wajya kwa mama akubwira ati mwana wanjye wabaye iki, habaye iki, ushaka iki. Gutyo nahise mvuga ati okay, nshobora kuba mbonye ababyeyi ntazi ariko barambera ababyeyi. Umva ntababwiye nayingeze mu none mu cyagiye cyo kwitetera ntabaye icyo gihe tukajya twakira abarimu batwigisha kirazira, batwigisha amateka ya jenoside, amateka y'u Rwanda. Ngeze aho ya myumvire numvaga hakurya mbona nta hantu ihuriye n'ibyo ndi kumva ko kanya. Icyo gihe nari nangiye kuba umunyarwanda wa nyawe. Umwarimu akaza akambwira ati no, mu Rwanda ntabwo uri interano, mu Rwanda uri umuturage, mu Rwanda ntabwo uri umuhutu, uri umunyarwanda nk'abandi. Cyakurikiye none ni ukundyoshya nkumbwira ati noneho mu Rwanda uzabaho gute sha peti. Abyibuka n'umusaza nakundaga sa inzoga ja nyakwigendera, yaratubwiye ati mugomba kujya ku ishuri mukiga imyuga mukareba ko muzabona ubuzima nimuva hano. Bidatinze batujyanye kwiga imyuga. Njya kwiga numvaga twebwe nko mu kigo gusa, numva ntazahura n'abandi bana bo hanze, ariko natunguye no gusanga ingero zose mu kigo barimo ngiye kubana n'abana bo mu buzima busanzwe kandi b'abanyarwanda. Ngezeyo nsanga nta hutu nta tutsi biri mu kigo, nigana na buri umwe wese, twiga ibintu bimwe. Nahisemo umwuga hoteleri, ndiga amezi 6 nsoje ba mastage muri hoteli imwe hari Kayonza bita kwa Bideri. Ndasoza stage nagumbwa gukora iki, gusubira mu kigo kugira nge nyuma yaho nzaje kwa applique ibyo nakoze. Muzi cyakurikiye ntaho byarangiye gutyo. Abayobozi bahise bavuga ngo ese hari impano mwaba mufite tuziteze imbere. Harya ngiye umuntu uvuye ari vuba nihe impano mfitera. Urumva impamvu utekeza ngo nihe impano mfite nuko ubutarabonye ayo mahirwe yo kugora iki, yo kugerageza impano ufite koko. Kwera iki naho wabaga nubwo waba muri mu baturage n'urusasu nyine rwa buri gihe, ejo ukajya kwishura ikuzi ngo banakurasa no kwishuri, abakongomani bari kubatoteza bari kubatuka. Nta mwanya kwitekera ubwa mfitiye impano ntayo waba gufite. Ariko aho umuyobozi arambwiye ati ufitiye impano, nahise mvuga ati rero reka nkwereke, nshaka kuzaba umusitari umunsi umwe. Nahise mpitamo kuririmba, ati mfite impano yo kuririmba. Kandi ubwo muzi ngo baransuzuguye cyangwa bavuze ngo wapi, oya da, baravuze ati nta kibazo. Twatoranyijwe turi abana 2 tuzanwa i Kigali. Urumva sinje kumenya i Kigali. Nzanwa hehe? Sainte Famille si mu Kiyovu kuri Joke, nkodesherezwamo hariya. Ari kumva nk'umusaza numva ari kwiciraho za modoka ziba zigenda zivuza ari amahoni. Umva navuga ati ndi hafi yiwe nta kibazo.
muri Kongo se wakumva wabona perezida hafi yawe bibaho se? Ntibyatinze bamaye hoteli umwaka wose, banyishyura studio umwaka wose, banyishyura indirimbo 12 audios, banyishyura indirimbo 12 videos. Urumva neneho ibyakurikiyeho kwari kuba sasa ku buryo mbonamo amafaranga. Komisiyo yagiraga ikirori ikantumira, haba bagiye gucyura abatashe, bagiye kubasezera, nkajyaho nkaririmba, nkatanga bwa butumwa, ibinyamakuru nkahura nabyo, nkatanga ama interview, gushishikariza abari hariya gutaha. Umva nengeze noneho mu gihe cyo kuba umustar sasa. Even takwamamara biri grave, ako ni hahandi ufite impact utanga mu rubyiruko hamwe na hamwe, hari ubustari nyine ububa wifitemo tu, ntago byabura, ntago byahezaho. Nagize amahirwe yo kujya mu itorero inkumba ry'aba artiste mu gihugu, cyangwa se abahanzi, abakina filme, abakora art zitandukanye. Indatabigwi cyiciro cya kabiri njyayo, mu kujyayo dusezerera turangije amahugurwa, twakiriwe muri convention center na nyakubahwa Perezida wa Repubulika w'u Rwanda. Urubyiruko nimwumve ngo kwakirwa na Perezida wa Repubulika ni ibintu ngo wabona ahandi, wapi? Nose ahantu ushobora kumara imyaka 10 utarabona kuri guverineri, utarabona kuwo bita depite, umudepite yakuje imbere. So umva ministre waba ari ikindi ba ministre bibereza Kinshasa, azaza wowe kukureba Inyanza cyangwa Gikuku cyangwa Kiwanja gute? Ariko ngewe naringiza amahirwe yo kubona Perezida wa Repubulika imbere yanjye. Twagiye muri convention, aratubona twese, ndamubona imbere yanjye. Urumva icyo kintu? Nafashwe n'ikiniga ndavuga ati no, ndi imbere ya Perezida. Yaratubwiye ati munywe murye, muri imbaraga z'igihugu, tubakeneyemo imbaraga zirenze. Anje mitani numvamo ko ngiye kurwubaka, tanumvamo imbaraga. Nyuma yaho cyagombwa gukurikira, nari nsoje kibanze, ndi kubona udufaranga hatangiye kuboneka, ntagombwa gutekereza asa gushaka iki akazi kazantunga buri munsi, nategereje ku muziki gusa. 2016 nashatse akazi, mpabwa akazi i Musanze. Natangiye akazi ndi umufluencer muri Airtel Rwanda ya communication, mutabyumva nabi. Nyuma y'igihe gitoya bambonyemo imbaraga, nari mfite n'umurava, nagizwe market head muri zone ya Musanze. Urumva ko ari ikintu gikomeye cyane. Narakoze, nkorana imbaraga, mbona umushahara mwiza, nubaka ubuzima. Aho nari ngeze none igihe cyo gukura, 2023 natekereje uburyo kinabonamo umuryango ukurumva. Nta mu Rwanda nashatse imiryango ndayibona mike, ariko atari ya miryango iri close cyane na papa na mama. Ndavuga ati nanjye ngombwa kwimbaraga nkazitwa umupapa umunsi umwe. Ikindi nakoze, mwese nk'urubyiruko murabizi, ubanza kurambagiza, gutereta. Arambagije ndashimwa, birangira mbonye umugore
umugore abo w'isezerano ubu ndamufite, ndi papa w'umwana, ndi chef de la famille iwanjye. Urubyiruko twese turi aha, abayobozi mutandukanye, nasoza nshimira leta y'ubumwe bw'abanyarwanda, nasoza nshimira inzego z'umutekano zose zabigizemo uruhare, cyangwa se umuturage wese wabigizemo uruhare kugira ngo tube dufite u Rwanda rw'ubu ngubu rutemba amata n'ubuki, rugenda amanywa nijoro nta nkomyi. By'umwihariko nyakubahwa Perezida wa Repubulika ajya ahorana umugisha w'Imana. Murakoze.